Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho merere hose nizere ko mukomeje kugira amahoro n'amahirwe mujye mukora kandi ko imigisha y'Imana ikomeje kubana namwe aho muri hose nibyo mukora. Mukomeje gusuza mwese mudukurikira. Abadukurikira bose rwose reka tubabwire ngo yambu turabapopereye. Ubwo hari hamaze igihe nyine mutatubona kubera probleme yari yabaye question ariko ubu ngubu bisa yabaye resolu pake no gatumye nseka mwana wagiye uvuga ibyo twumva izo resoluze ni ibiki ni ngo nuze probleme yabaye resolved ubwo no kuvanga ngo resolved ubwo no kuvanga ngo byabaye nk'ibyakemutse mu kono. Oh yes. No, niyo wambwira ngo byanze gukemuka napfa kubyana wese ko nazi ibyo uri kumbwira wa muntu we narenzaho iki. Eh, byabaye resolved. Hanyuma rero nk'ibisanzwe ese bari tupak family ni ya indi ni ya RTV. Mwese turabaye ikaze kandi turabashimiye turanabapopereye kubera umwanya umuduha mugakurikira ibiganiro tugenda tubagezaho day par day. Ubwo ni step by step. Kapaka no kampange nawe. Ujuruduwi nuza nabya ujuruduwi za Betty ibyo se bimbwira ni. Ujuruduwi vuga uyu shamba barapaka waragumye gutuma bambura imboga mu menye turaserera paka mbabarira. Ujuruduwi nuzitirizo na. Kizano kutarashyiraho kamera nyine. Niyo mpamvu uri kwibuka kugama mutwe babayikira nago bavuga ibintu. Aha. Hanyuma rero kunza TV. Uko muri kubona kuri skizanye turi kumwe n'umuntu mushyashya. Eh? Turi kumwe n'umuntu mushyashya. Tumbyo se? Sawa nyine na kibazo nyine rose narenza biki ni mushyashya. Mushyashya. Ariko byo ni na mushyashya ko hashize igihe nyine hashize ndumva hashize nka rastiya. Yeah. Rastiya. Cha mbaba. Rastiya. Hanyuma rero mubyeyi tugwaye ikaze kamera za RTV banza usuza kunza za RTV tubwire ko ntabare zimeze muri no misi hanyuma tubone kugenda n'icyatuzinduye. Ambere na mbere mbanje gusuhuza abakunzi bacu. Ndavuga umuryango mugari wa RTV ndetse n'abaduha inama n'ibitekerezo uko bwije n'uko bukeye ku buzima bwanjye na madamu ubwo ndavuga Sumaya yego n'abatugira inama hagati yo kwa mabukwe nanjye rusange yego mbone na gusaba imbabazi abantu bagerageza kumpamagara kuri telefone arahamagara nyine kuri WhatsApp situbashe kuvugana bitewe nuko fone yanjye ifite ikibazo harimo abambwiye ngo n'ukuntu twamye ifite telefone ntago ari kuvugana telefone nziza nyine iyi telefone ayiguze ariyo kazi irya umuriro byahata iyo umuntu amamagaye kuri WhatsApp ihita izima ubwo rero harimo abagira ngo wenda nuko mba nanze kubavugisha ndavuze nti mbisegureho batumva yuko ari umutima mubi ntago nagira umutima harimo abadukunda hakabamo n'abatwanga natwe turabakunda ntabwo natwe twabaye muri abanga oya we reka mvuge pake ntuzigere wanga umwanzi wawe aho muzamukunde cyane mwiyegereze kuko buri umwanzi akubira kugira ngo niba ashaka no kukwica nyine akugire umwiyegereze bora nta muntu ujya upfa gupfa umunsi utaragera ikimana yakuvuzeho umva muragendana ibyo wanyuramo byose uko byaba bimeze kose birakurindira ntabwo bipfa kugira ngo bigusige yego niyo wakomeza kwihata kwikundishwa ku mwanzi wawe imana yaravuze ko azakwanga arakwanga cyapaka mbabarira ba icyo nashaka nyine ni ugusuhuza abakunzi bacu ndabashuhuje gusa ntabwo turi hano kuko twishimye turishimye inyuma nk'uko bivuze ngo turi bashyashya nibyo ariko mu by'ukuri nkubwiye ibibazo mfite cyangwa uko mbayeho mu rugo nawe tuvuga ati ko mbona bitakugaragara inyuma ariko nyine byanjye ndavuga ngo voka y'Imana ihubuka nanze kuvuga ryaje oya ntuvuge ahubwo iyo byahura nvuga ngo intimba y'intuze ntabwo yibuza kugira kugira ute kuko bisa akaguru cyangwa bare ndaba intimba y'intore ntabwo yibuza gucinya kadi ntumara imise nk'amenya awivuga arakomeza hanyuma rero kuri TV reka rero twongere mudutize amashyi tubanze twakire hari umuntu bamwakiriza amashyi mudutize akanya tubanze twakire safi nyine nk'uko adushuje hari hashize igihe kinini umugani tutabonana ariko njyewe ejo naraguhamagaye kandi ugiye kubivuga nani njyewe ikintu navuga ikintu ntajya mvuga kereka ikitarabayeho cyangwa ikitarabaho ntari ok reka nkwereke icyiza bivuge kubera kuko n'ubundi harimo avuga ngo reka usenga ibintu byose ngo si ngombwa kubishyira kuri kamera niwe ndabizi turi kumwe ntabwo wabura n'ubundi wakora ibishoboka byose nkabivuga ariko nyine nakumva hanyuma tomorrow yesterday
naraguhamagaye ubwo ikinyarwanda abana bimbwira ngo tomorrow ni ikimodoka nyine ejo hashize nase tomorrow is yesterday nago mbizi nago nize okay ejo hashize nagize gutya ndaguhamagara numva kuri telefone yaro nkumva ariko nsinzi ibintu irimo nkumva umeze busy nkabati se kuki mutagenze gutya na gutya abati nguri wenyine ndakubaze byagenze gute bimeze bite ubu impamvu imyatumye guhamagara rwose najya ngo utumvire muzi bira bintu wambwiye nabo kunzi wa TV tubyumve bimeze gute bihagaze gute magingo yangahe kubera icyo wambwiye nguri wenyine paka iyo ni inkuru ndende ugiye gutuma nongeye kujenga amarira mu maso kandi bitari biri muri gahunda kandi mukaye twatumaze iminsi turi mu kinyanga sa nyine ndabyumva ko tumaze iminsi turi mu munyenga ariko ibintu ntago bimeze neza cyagenze gute se nkuko nabikubwiye wenda nabibwiye reka mbibwiye n'abakunzi bacu ko nta kintu naca hirya hino ngo mbahishe gusa baze kunyihangane bajya babona hari ukuntu mu maso amarira ari kujena mbese birababaje sa kumbona ko nanjye mite nshaka agatambaro njye nihanagura ngo ikane ndabizi wewe uri kunyina ku mubyimba mu by'ukuri aya ni ukuri sa maze iminsi ndi kwitabira niba turengewe na madamu ari ibintu byiza kandi bishimishije gusa ntabwo navuga ngo byaje kurangira neza umaze iminsi witabira niba ture nyine tujya gusenga reka mbivuge mu magambo arambuye nk'uko navuga ni tugomba kwiyegereza imana ko uko uhura n'ibibazo uhura n'ibigeragezo uhura n'ibikurwanya igikuraho ibyo byose ni amasengesho cyane rwose nsezerana madamu ibintu byose tubyikuremo ntabwo twiyegereza imana ibituremere tubyereke uwiteka kuko niwe muremyi wacu ku buzima bwacu umwanzi yakwifuriza ikibi ariko imana itagukuyeho amaboko nta kintu byaba mu by'ukuri paka bimeze bite se sa reka nacyo reka nkomere nyine tubivuganeho mu by'ukuri maze iminsi nishimye nezerewe ndi kumwe na madamu ndi kumwe nubwo turi guca mu bikomeye ariko imana iri kugenda ica inzira cyane kuko ndazi neza ko hari n'abagiye batubona ngo ati wawu murasa neza byabaye frere nanjye ubwo duheruka nasomeye rwose yasaga neza ibyo ni ukuri pe abakunzi banjye bafite nimero yanjye bakabona ndi gupositinga kuri watsapu murasa neza muraberewe ariko ni byose ntabwo ari twebwe nk'imwebwe tubikesha harimo n'uwavuze ngo ngusafi ngo uri injajwa ngo ni gute ngo uvuga ngo ibi byose ni abakunzi bawe ukuri nta kibazo njye ndi injajwa reka nawe mbimubwe nawe niba byumva nabonye muri komite uri injajwa ndi injajwa nta kibazo ariko njye ntabwo njya misha ibindiho ntabwo nababwiye ko nameze nk'aba basore birarira ku bantu kujya bigaragaze neza ariko imbere atari ko bameze ashobora kuba yagenda gusura umukunzi agatira imyenda kugira ngo umukunzi wabo cyangwa bamubone neza wagiye ukuri kwigaragaza ukuri ejo naramuka kwemere mukabana akabona byandi bamweretse nta na kimwe ufite urumva urwo rugo ruzamara kabiri wapi nta nubwo rwamara n'isagoha rero njyewe ntabwo ari uko meze nigaragaje uko ndi abanshimiye ati murasa neza nanjye ndabashimira mwarakoze byose tubikesha mwebwe n'inama zanyu cyane bidateye kabiri twiyeguriye imana nk'uko nabibwa tuva mu bintu by'amatiku byo kwa mabukwe tujya gusenga buri niba na niba turi n'iyi n'imwe ushobora kuba byanyabyo mujya gusenga mu gitondo ase ko nakubwira ngo basi uzamfashe uze njye na uze mu gitondo nanjye tujye mwibatura ubona dutunguye wenda ari nk'uko cy'umwe avuga ati safi ati ndashaka kuza kurusengera aho muri ikintu njye nzakubwira ni komeza uze nta kibazo sibyo nzakubwira ni komeza uze nta kibazo uzasanga turi mu rusengero gusenga nicyo cy'ibanze ubwo ariko ubwo bikiri aho ngaho nari nabonye akaraka njya kugakora ntahananiwe madamu nawe ambwira yuko agiye guhura na mama we mutoya ndababwira ni ukuntu nta kibazo sheri urabizi ibintu byose ni ubwuzuzanye mama wawe mutoya agira umutima mwiza ndetse anaturwanira ishyaka uko bwije n'uko bukeye kandi abagira n'inama nyinshi zigiye zitandukanye ni ukuri pe nawe imana ijya imuha umugisha rero byihore ibyo wari uri gutegura byose ugiye gukora mbabare ubishyire hasi aho ugenda uganire na mama mutoya kuko nyine njye naramwishimiye kuko nagiye nyura mu bibazo bikomeye
nabona yuko nta muntu undi iruhande sibye mushiki wanjye wenda twabaga turi kumwe anzanira mama mutoya anzanira papa nawe agerageza kumuza nawe papa birangiye byanze ariko byibura nawe mabukwe mutoya nawe yambereye nk'umubyeyi wanjye cyane madame nawe arahunda yavuga ati nta kibazo ibyo ndi gukora ngiye kubireka ngiye kureba mama mutoya tuganire cyane ko ni inama ari bumena ziri bunyu ba nanjye ubwo nk'ibisanzwe nigire mu kazi nahananiwe ngeze mu rugo madame arambwira ati navuye kubonana na mama muto ndabwira mwaganira ibiki nyina amubwira ko baganire neza hari n'inama yamugira hari n'ibyo yamubwiye agomba gukora ariko nyuma ya kamera hari ibindi bintu baganiriye akimara kumva ati nyuma ya kamera hari ibindi bintu twaganiriye by'umwihariko bitari ngombwa ko dushyira kuri kamera eh kumbe ejo bundi dutandukanye bahise bajya gwika bagira ukundi yego nyine we mama we mutoya kimwe yamwe mbwiye ati njyewe nyuma ya kamera yagiye angurira amata bahise bajyanira nabo yagiye angurira amata ariko amata nyine twayavugiyeho amagambo atarambwira ngo amagambo aya nayo ndavuga ngo shiri rero urabizi nayo ndananiwe mbabarira reka ndyame basi tuzabivuga naho ejo mu gitondo kuko numvaga yuko naniwe byahatari nashaka kuba namugora mubaza ibintu byinshi murekuruhuke cyane ko naniwe bawiriwe mu kazi ku zuba wataye umutwe ndaze neza kuri no gutekereza ibintu byinshi by'umuryango ariko ibyo gutekereza umuryango byihorere nzi ko imana izacinze ndavuga nta kibazo nyine tugiye nta nubwo nigeze nanarya bitewe n'umuntu nari mfite nagiye muri dushe bisanzwe mvamo nigira mu buriri mu gitondo nagombaga kujya muri niba ture nk'ibisanzwe n'ubundi nk'uko bisanzwe n'ubundi twajyaga muri niba ture bisanzwe ikintu cyabayeho urumva nariryamiye ndavuga nta nanari mfite reka mbyihore madamu ariko agomba kujya gute muri niba ture ubwo byari nko mu masaha kuko dukunda kuko ari kure tugenda mu masaha 10:30 nibwo tubyuka tukagenda zaburi mu gitondo zaburi gitondo ega paka none ugafata ibintu ngo umvuge ngo ko none se umwuka uhumeka hari ikiguzi wawe ugura none gufata izo saha ukabyuka ukiga mu ibyo bito tujyaye masaha ukajya gusenga hari icyo byagutwara oya none se kuvuga ngo rero ubwo madamu we yagiye gusenga muri niba tureka mbibwe niba ture ariko ni ugusenga ntegereza ko madamu ari bugaruke ndaheba tuvugana ntongeye nasubiye mu buzima bwa gisore ntongeye nasubiye mu buzima bwa ngenyi aho ngaho rero wiharenga sa niyo mpamvu wambwe ngo ubu tuvugana ndi umusore ndi kuba ngenyine ntabwo uri kubana na sumaze ntabwo uri kumva ndi kukubwira ese wowe kuri kuvuga ngo ejo byagenze gutya kuko naguhamagaye nawe uravuga ngo uri wenyine none uti byagenze gute se kugira ngo ube kandi twari tuzi ko ibintu bimeze neza kandi wumva ko yenda mwajyaga no gusenga na gute na gute asepa kubera icyo umuntu akubwira ikintu ukagifata nk'aho ari imikino ngiye nubwira ubwo biba byancanze mba nibaza se ngo imbiri imeze bite nari maje kwiga kubaho nishimye nirengagiza ibimbaho byose n'ibingora ko ndumva bimeze nk'aho ndi gutonekwa nanone mu gisebe cyari kitarakira nacyo neza ntago wana byumva kimwe nk'uko n'abakunzi bacu nabo batabasha kubyumva nk'uko ngewe uko mbizinze ko mwari mumanye neza nta kibazo mwari mufitanye mu by'ukuri ikintu nakubwira cyo nimba hari umuntu mbanye nawe neza ni Sumaya nimba hari umuntu twakoranaga buri kimwe cyose dufashanya muri buri kimwe cyose nakuvuga ngo hari imirimo yo mu rugo ngo runaka niyo igenewe cyangwa hari imirimo igenewe runaka yose twashyiraga hamwe tugashyira ku munzani tukareba igikwiye kandi nanjye niko mbizi ariko natunguwe no kuba mbyutse nzi ngo madamu agiye muri niba ture nategereza ko agaruka nkamuhera uyu minsi maje kubiye nese ejo nguhamagara ubwo hari hashize ubwo bivuze ko yagiye kwa kangahe yagiye byari ku cyumweru kuko byari ku wa gatanu byari ku wa mbere ubwo yagiye ku wa mbere nise nose nta gakuru biyanye navuze ngo ngiye ahangaha mbere mu mwana atonganye cyangwa se paka n'imbere y'imana ishobora byose numva nakora ikosa ryo kuba navuga Sumaya nayo cyangwa namubwira ijambo ryamukomeretse kuko nzi ko
twanyuranye muri byinshi kandi ubu turacyari kunyurana muri byinshi ntabwo urugamba rwari rwarangiye. Ikintu kibabaje simukadi yari muri telefone yanjye. Ubwo nibyo nagiye kutanga amazango, nta nubwo hano wagerageje ngo uhamagare, yenda kuri ya simukadi yo ngo urebe. Ndamuhamagara, simukadi yari muri telefone yanjye, yari agenda yayisizemo aha ngaha. Iyo aza kuba yagiye afite telefone yiwe cyangwa amuhamagara kuri simukadi yiwe yarayitwaye, ariko icanze ku isaha n'isaha kuba yayitwaye, ashobora kuzashyira mu kandi gatelefone akamvugisha nk'uko n'ubundi yabikoraga mu gihe nabagana harakambaza ati si uri hehe. Ariko n'isaha nta makuru na make mfite kuri Sumayo. Ndibaza se byaba byatewe ariko nanone nanjye nkigayo iryo joro ambwira ngo hari ibyo yavuganye na mukuru we mu gikari, simbashe kuba namutega amatwi ngo mbyumve bitewe n'umuntu, kandi nanjye ntabwo yari ngiye. Ahubwo nanjye tumye nibaza utuntu twinshi, cyangwa se nuzo tuvuga ko yenda yabagiye cyangwa yagiye gusura nuze wa nuze nibakubwiye mama we mutoya se. Nuse yagiye nanambwire ngo ambwire ngo shere ndagiye iminsi ikaba ibiri n'uwa gatatu zikubitaho. Nuse reka nkwereke wowe byibura nuse ngiye ubwo bitumye nibaza ibintu byinshi. Neza niba koko ubwo duherukana mpere yari kumubwira ngo wa undi mpere we mutoya atureke kujya muri biriya bintu byaba ari abantu ngo ugiye kubigira. Ese mbabara wimbaza ibintu byinshi udatuma kahore. Ese ubu nze guhamagara cyangwa tuze guhamagara? Waza guhamagara muze si nose urahamagara nde hatiye nahamagara utazi ngo yagiye ahana twava kwenda yasubiye iwabo nkuko yenda babigiraga. Nese ubwo dukeneye wenda ko ari bya birozi byongeye bikabyuka bikagira ukira aho ngaho nanjye ibyo bintu nabitekereje ndavuga nese uriya muganga ambwiye ngo agiye kumuvurira ariko ngo nzajyana ngo nimba ari inka ariko hari byaba byarabuze koko. Yambwiye ngo nimba ari inka n'ihene sinzi ibyo yambwiye nyine by'amabara amwenye ndavuga nta bushobozi mfite, ariko mu by'ukuri nge nzakora igishoboka cyose madamu namara gucya, kuko kiragiye numvaga yuko cyakorwa cyose kiri butume umugore amera neza ndabigikore. Sinari nzi ngo birava he birajya hehe. Ijoro rya mbere nabitekereje yaba ari uriya muganga wenda kuko yabonye ko tutari gukora ibyo yatubwiye akaba ariyo yongeye akamurekura se ngo nyagende ahago nge ndimo ndabyumva njyewe cyamayarugore rwera izi bintu noneho ni ibikizako nawe bitumye ibintu biba ibintu gusa nyine abasenga mukomeze mu dusengero kuko ntabwo bimerewe neza nta nubwo bimeze neza. Izi bingibi noneho umuntu aramenya abifata ati sa paka bora naguhamagaye ejo kahore ngira ngo nkwiyambaze nk'umuvandimwe. None se rero South Africa mwereka ikintu naba ngiye gukora ibyo yewe yenda mugiye kugerageza ndebe yenda mvugishe ndeko navugisha abantu bo kwa nuzi yenda wasanga yatashye cyangwa tumenye ukuntu bimeze. Ndumva n'umutwe uri kundya bitewe n'ibintu ndi gutekereza, barimo abaza bakavuga ngo hangwa ariko sasha ngo kuki ngo ikibaye cyose kijyana kuri kamera. Nahita ntekereza yuko no kugira ngo nsoma njye kubona kuntu avurwa ari uko nari ndi kuri kamera, ariko umuntu akaza agaca mu gikari ngo hangwa kuki paka mbabare udatuma nongera kuba amarira yanjye yatemba hano hasi kandi bitari biri muri gahunda.